twongeye kubasuhuza mwese abateze amatwi Kayove Nziza TV hirya no hino ku isi, aho mudukurikira ngo mukomeze kugira amahoro y'Imana. Isaha muri kumwe na Ndungutse Abrahamu, umunyamakuru wa Kayove Nziza TV, akaba bagezaho ibiganiro bitandukanye. Ukigera kuri ino channel rero, reka mbabwire nkubwire ko ukwiriye kugenda wita ukora subscribe, share ndetse na comment, kugira ngo twereke kutwishimiye kandi ko uduteye inkunga. Nyuma yo kubona amakuru atandukanye ndetse no kubona messages zitandukanye zinsaba kubabwira uko amatora agenze ameze, ndashira ngo mbagezeho amatora ateye mu buryo. Tariki 7 z'ukwezi kwa 12 2023 habaye amatora mu rwego rw'igihugu mu turere dutandatu, ahari hariho hasanzwe hatariho abameya batandukanye. Hanyuma ubuyobozi bw'igihugu bwemeza ko amatora agomba kuba, hanyuma hagashyirwaho abameya byemewe n'amategeko. Muri uko turere twagomba gutorerwa abameya, harimo akarere ka Rubavu, akarere ka Karongi, akarere ka Burera, akarere ka Nyamasheke, akarere ka Gakenke ndetse n'akarere ka Rutsiro. Reka duhere mu karere ka Rubavu, byari bimeze bite? Umukandida waje akegukana amajwi menshi ni uwitwa Murindwa Prosperi, wayoboraga akarere ka Rutsiro by'agateganyo. Uyu Murindwa Prosperi wayoboraga akarere ka Rutsiro by'agateganyo yaje kwiyamamariza kuba meya w'akarere ka Rubavu, maze aza kwegukana insinzi n'amajwi menshi cyane. Mu gihe yari amaze gutorwa, abaturage baramwegereye maze yizezwa ubufatanye mu miyoborere ye. Imana ikomeze kumuha kumeza gutsinda ndetse ikomeze kumuha kuyobora neza, azabashe gusoza inshingano yegukanye kugira ngo akarere ka Rubavu gakomeze gutera imbere. Akarere kakurikiyeho turaza kurebaho na akarere ka Karongi. Madamu Mukase Valentine niwe waje kwegukana umwanya mu gihe bari barimo batoresha, maze aza kwegukana umwanya atorerwa kuba meya w'akarere ka Karongi. Uyu mubyeyi rwose mwiza cyane, amaze kwegukana ku karere yaje kurahira, amaze yerekana ko ubundi ko byagenda kose azafatanya na Leta y'u Rwanda ndetse n'abaturage kugira ngo bese imihigo bageze akarere ndetse n'igihugu ku iterambere rirambye. Reka tumwifurize kuzagira imirimo myiza. Burera niho haje gukurikiraho naho batora umumeya wa Buraga. Muri Burera mu bakandida byaje kwiyamamaza haje gutorwamo Mukamana Soline. Uwo Mukamana Soline niwe waje gutorerwa kuba meya w'akarere ka Burera. Uyu nawe ari murahira yavuze ko azubahiriza inshingano ashinzwe. Tugeze mu karere ka Nyamasheke, aho Mupenzi Narcisse ariwe waje kwegukana umwanya w'umeya kuri uyu munsi ku itariki 7 z'ukwezi kwa 12 2023. Uyu mumeya nawe ubwo yarahiraga yiyemeje ko azakora neza inshingano ashinzwe kandi akageza ku karere ka Nyamasheke ku iterambere rirambye. Tunyarukire mu karere ka Gakenke, aho Mukandayisenga Vestine nawe ariwe waje kwegukana uyu mwanya wo kuba meya w'akarere ka Gakenke. Ubwo nawe yarahiraga yiyemeje kugera ku nshingano yarashinzwe. Ndasoreza mu karere ka Rutsiro, aho uwitwa Kayitesi Dative, umubyeyi mwiza cyane, ariwe waje kwegukana uyu mwanya wo kuba meya w'akarere ka Rutsiro, asimbuye Murindwa Prosperi wari kwayoboraga mu byo bw'agateganyo, waje we kwegukana kuba meya mu karere ka Rubavu. Uyu Kayitesi Dative yayoboraga EPRC ya Karongi kandi akaba yari muri njyanama uhagarariye abagore mu ntara y'Irengi, uhagarariye abagore mu ntara y'Iburengerazuba mu rwego rw'igihugu. Ubwo rero nawe turamwifuriza kuzagira imirimo myiza mu kazi yamaze guhabwa. Turangije kubabwira ibyabaye mu karere ka Rutsiro, ho ndahatinda ho gato kubera ko hari n'ibindi byaje kuhabera. Nyuma yo gutora Kayitesi Dative nka meya wa Rutsiro, haje gutorwa n'abandi bantu batatu bakurikira. Haje gutorwa perezida wa njyanama, hatorwa vice perezida we, hatorwa n'umunyamabanga we, kubera ko komite y'ubushize yashejwe mu gihe Murindwa yazaga kuyobora yoherejwe na perezida wa Repubulika. Muri kuri perezida wa njyanama haje gutorwa umugabo witwa Matabaro Bernard.
Matabaro Bernard niwe waje kwegukana iyo ntsinzi cyane maze aba perezida wa njyanama ya karere ka Rutsiro. Vice perezida we yaje kuba Ngendo Martin, noneho umunyamabanga wabo aba Mukamugema Marie Jeanne. Abo nibo baje kwegukana iyo myanya ndetse n'abandi bantu batowe kujya muri njyanama ya karere ka Rutsiro kugira ngo bazafatanye kwesa imihigo mu myaka itanu ya manda batorewe. Ibi byose rero byagezweho kubera ubufatanye ndetse n'ibyifuzo by'abaturage. Ubwo rero twifuza kugira ngo tubaye tubifuriza kugira ngo umuntu wese waje gutorwa muri iki gihugu cy'u Rwanda kugira ngo azabashe kwesa imihigo nk'uko bikwiriye kandi azabashe gusaba Imana kugira ngo abe ariyo bimufashamo nk'uko mu ndahiro bagiye bagenda barahira basoza bavuga ngo Imana. Twongeye kubasuhuza mwese abateze amatwi Kayove Nziza TV hirya no hino ku isi aho mudukurikira ngo mukomeze kugira amahoro y'Imana. Isaha muri kumwe na Ndungutse Abrahamu umunyamakuru wa Kayove Nziza TV akaba bagezaho ibiganiro bitandukanye. Ukigera kuri ino channel rero reka mbabwire nkubwire ko ukwiriye kugenda wita ukora subscribe, share ndetse na comment kugira ngo twereke ko twishimiye kandi ko uduteye inkunga. Nyuma yo kubona amakuru atandukanye ndetse no kubona message zitandukanye zinsaba kubabwira uko amatora agenze ameze, ndashira ngo mbagezeho amatora ateye mu buryo. Tariki 7 z'ukwezi kwa 12 2023 habaye amatora mu rwego rw'igihugu mu turere dutandatu ahari hariho hasanzwe hatariho abameya batandukanye, hanyuma ubuyobozi bw'igihugu bwemeza ko amatora agomba kuba hanyuma hagashyirwaho abameya byemewe n'amategeko. Muri ko turere twagomba gutorerwa abameya harimo akarere ka Rubavu, akarere ka Karongi, akarere ka Burera, akarere ka Nyamasheke, akarere ka Gakenke ndetse na karere ka Rutsiro. Reka duhere mu karere ka Rubavu byari bimeze bite. Umukandida waje akegukana amajwi menshi ni uwitwa Murindwa Prosperi wayoboraga akarere ka Rutsiro by'agateganyo. Uyu Murindwa Prosperi wayoboraga akarere ka Rutsiro by'agateganyo yaje kwiyamamariza kuba meya w'akarere ka Rubavu maze aza kwegukana insinzi n'amajwi menshi cyane. Mu gihe yari amaze gutorwa abaturage baramwegereye maze yizezwa ubufatanye mu miyoborere ye. Imana ikomeze kumuha kumeza gutsinda ndetse ikomeze kumuha kuyobora neza azabashe gusoza inshingano yegukanye kugira ngo akarere ka Rubavu gakomeze gutera imbere. Akarere kakurikiyeho turaza kurebaho na akarere ka Karongi. Madamu Mukase Valentine niwe waje kwegukana umwanya mu gihe bari barimo batoresha maze aza kwegukana umwanya atorerwa kuba meya w'akarere ka Karongi. Uyu mubyeyi rwose mwiza cyane amaze kwegukana ku karere yaje kurahira amaze yerekana ko ubundi ko byagenda kose azafatanya na Leta y'u Rwanda ndetse n'abaturage kugira ngo bese imihigo bageze akarere ndetse n'igihugu ku iterambere rirambye. Reka tumwifurize kuzagira imirimo myiza. Burera niho haje gukurikiraho nabo batora umumeya wa Buraga. Muri Burera mu bakandida baje kwiyamamaza haje gutorwamo Mukamana Solina Solin. Uwo Mukamana Solin niwe waje gutorerwa kuba meya w'akarere ka Burera. Uyu nawe arimo arahira yavuze ko azubahiriza inshingano ashinzwe. Tugeze mu karere ka Nyamasheke aho Mupenzi Narcisse ariwe waje kwegukana umwanya w'umeya kuri uyu munsi ku itariki 7 z'ukwezi kwa 12 2023. Uyu mumeya nawe ubwo yarahiraga yiyemeje ko azakora neza inshingano ashinzwe kandi akageza ku karere ka Nyamasheke ku iterambere rirambye. Tunyarukire mu karere ka Gakenke aho Mukandayisenga Vestine nawe ariwe waje kwegukana uyu mwanya wo kuba meya w'akarere ka Gakenke. Ubwo nawe yarahiraga yiyemeje kugera ku nshingano yarashinzwe. Ndasoreza mu karere ka Rutsiro aho uwitwa Kayitesi Dative umubyeyi mwiza cyane ariwe waje kwegukana uyu mwanya wo kuba meya w'akarere ka Rutsiro asimbuye Murindwa Prosperi wari kwayoboraga mu byo bw'agateganyo waje we kwegukana kuba meya mu karere ka Rubavu. Uyu Kayitesi Dative yayoboraga EPRC ya Karongi kandi akari yari muri njyanama uhagarariye abagore mu ntara y'Irenge mu njyanama ihagarariye abagore mu ntara y'Iburengerazuba mu rwego rw'igihugu.
ubwo rero nawe turamwifuriza kuzagira imirimo myiza mu kazi yamaze guhabwa. Turangije kubabwira ibyabaye mu karere ka Rutsiro, ho ndahatinda ho gato kubera ko hari n'ibindi byaje kuhabera. Nyuma yo gutora Kayitesi Dative nka meya wa Rutsiro, haje gutorwa n'abandi bantu batatu bakurikira. Haje gutorwa perezida wa njyanama, hatorwa vice perezida we, hatorwa n'umunyamabanga we, kubera ko komite y'ubushize yashejwe mu gihe Murindwa yazaga kuyobora ayo yoherejwe na perezida wa Repubulika. Muri kuri perezida wa njyanama haje gutorwa umugabo witwa Matabaro Bernard niwe waje kwegukana iyo ntsinzi cyane, maze aba perezida wa njyanama y'akarere ka Rutsiro. Vice perezida we yaje kuba Ngendo Martin, noneho umunyamabanga wabo aba Mukamugema Marie Jeanne. Abo nibo baje kwegukana iyo myanya, ndetse n'abandi bantu batowe kujya muri njyanama y'akarere ka Rutsiro kugira ngo bazafatanye kwesa imihigo mu myaka itanu ya manda batorewe. Ibi byose rero byagezweho kubera ubufatanye ndetse n'ibyifuzo by'abaturage. Ubwo rero tubifuriza kugira ngo umuntu wese waje gutorwa muri iki gihugu cy'u Rwanda kugira ngo azabashe kwesa imihigo nk'uko bikwiriye, kandi azabashe gusaba Imana kugira ngo abe ariyo ibimufashamo, nk'uko mu ndahiro bagiye bagenda barahira basoza bavuga ngo Imana